Hi guys, ndabashuhuje cyane bakunzi ba Tekinoloji TV Official. Aya masaha noneho mbazaniye inkuru irimo iraca ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Ake uyu munsi noneho mbazaniye inkuru irimo irakasakara, ndetse amakuru abantu benshi byabacanze. Nje kubabwira ukuri kose noneho ku nkuru ya Ndimbati. Abantu benshi rero barimo baravuga ngo Ndimbati ngo agiye kurekurwa, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ubu noneho ukuntu amakuru arimo asohotse, arimo araca ku gihe uyu munsi, Ndimbati, mva ukuntu ibaruwa yasohotse ivuga y'ubugenzacyaha yavuze iti: "Noneho Urwego rw'Igihugu Ubugenzacyaha rwakomoje amakuru yabyukiye ku mbuga nkoranyambaga ko Ndimbati wari umaze iminsi atawe muri yombi ko yaba yarekuwe." Ubwo ngubwo rero bakomeje bavuga ati ngo umuvugizi w'Urwego rw'Igihugu rw'Ubugenzacyaha, RIB, yanyomoje aya makuru ahamya ko Ndimbati agifunze. Ati uwo ni wari ugiye kuvuga, uwo umuvugizi w'Urwego rw'Igihugu rw'Ubugenzacyaha, RIB, yavuze ati: "Uwihoreye Jean Bosco uzwi ku izina rya Ndimbati aracyafunze by'agateganyo. Iperereza riracyakomeje ku cyaha akekwaho cyo gusambanya umwana, kandi hari ibimenyetso bifatika bituma aguma gukekaho kuba yarakoze icyaha. Dosiye ye irashyikirizwa ubushinjacyaha mu gihe cyagenwe n'itegeko." Uwo nguwo ni wa muvugizi w'Urwego rw'Igihugu rw'Ubugenzacyaha, RIB. Uwo nguwo niwe warimo uravuga ayo magambo. Ati noneho ngo Ndimbati yatawe muri yombi ku wa 10 Werurwe 2022, nyuma y'amakuru yari amaze iminsi aca ku mbuga nkoranyambaga agaragaza umugore uhamya ko babyaranye impanga, ariko akaba yaranze kwita ku nshingano zo kurera abo bana. Kugeza ubu Ndimbati acumbikiye kuri sitasiyo ya RIB i Rwezamenyo. Aho ngaho niho Ndimbati ari. Ubwo rero RIB yanyomoje amakuru yo kurekurwa kwa Ndimbati. Ndabakunda cyane. Nababwiye ko iyi Tekinoloji TV Official nzababwira amakuru y'ibyamamare byose, kandi nimba ubyumvishe kora subscribe kugira ngo dukomeze tubane gatanu ku kandi. Ubwo rero ni uko nguko narinje kukubwira kugira ngo mubwire amakuru arimo aravugwa ku bya Ndimbati n'ibindi byose. Ubwo rero Ndimbati aracyafunze kandi acumbikiye cyangwa aracyafungiye kuri sitasiyo ya RIB aho bita i Rwezamenyo. Ubwo ngubwo aho ngaho niho akiri. Ubwo rero abantu bavuga ngo Ndimbati agiye gusohoka, agiye kugira iki, ni uko nguko bihagaze rero, kuko nzababwira inkuru zose igisohoka, nzaza mpita nyibabwira. Ndabakunda cyane rero, kora subscribe, ndagukunda cyane. Ni Mwesige David, channel cyari Tekinoloji TV Official. Ciao ciao.